champion irakomeye reka mbabwize ukuri champion irakomeye ntago nshobora kubabeshya aya makipe yitwa ko ari makuru agomba kwitonda cyane kuko ntekereza yuko ikipe ya Gasogi umunsi niyo niwo munsi wa mbere muri champion twahuye n'ikipe ikomeye ikipe ifite amateke ikipe champion murebye uko twakinye ntekereza yuko abana bazagenda bagenda binjira mu mukino sintekereza yuko nko kuri june ya 4 ya 5 kugira ngo ikipe izatuvane amanota bizabigoye Sarupongo nago yarase penalty hano kuri AS Kigali ubu ni yarasa nta match irabaho ku isi ya Rayon Sports ntarageye niyo yakiniri kuzimu nayo ikurikira cyane mu gihugu hose hanze y'u Rwanda hose nagiyeyo ariko nkubwije ijuru kuri ko match ya Rayon Sports na AS Kigali kwa kabiri nge marayika nago uzambona kuri stade urabivuze paka ndabivuze kandi nkubwije ukuri numbona uzanyomoza umbwire ngo ko nkubonye kandi warabimbwiye oya nisha gute se izina ryanjye niranga muntu nakwisha gute se nge sinzaza kuri match